Amazina yanjye nitwa Rusangiza Jean Dodie, rindi ni Dawidi, benshi bazi ku izina rya Kajegerezo. Hanyuma ndi umugabo, mfite umudamu n'abana. Hanyuma iwacu ni hariya I Rubavu, ariko mikorofone nibiba ngombwa yongereho gatoya kugira ngo abantu bumve binyuma. Iwacu ni Rubavu hari muri paruwasi ya Mahoko. Hanyuma ubungubu rero turi kubarizwa hariya Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana, twahaje ku mpamvu z'akazi. Hanyuma mu buzima busanzwe nyine ndi n'umwarimu mu kigo cy'amashuri cy'ubumenyingiro cya TVET. Hanyuma muri iyi minsi ndi n'umunyeshuri nigaya muri kaminuza Kibungo. Mu mwaka wa kabiri nibwo tuwusoje, ubundi muri stage. Hanyuma niga muri Departement ya Civil Engineering. Hanyuma rero umurimo w'Imana mu itorero ndi umudiyakoni. Hanyuma nyoboye icyo bita komisiyo y'ivugabutumwa n'ubuzima bw'itorero. Hanyuma rero ndi umunyamasengesho. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Hanyuma reka dusome Bibiliya twumve n'icyo Imana ivugana natwe. Isaya 45 umurongo n'uwa mbere, paje ya 694 mu isezerano rya kera. Dusome mu izina rya Yesu ari ijambo urasanga uzi, ariko Imana ari icyo ishaka kurivugiramo muri aya materaniro. Haranditse ngo, ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta, ati niwe mfashe ukuboko kw'iburyo ngamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo nazugarirwa. Amen. Ijambo ze kumenya ko ari ubuhanuzi, ibintu nari nanditse aha ngaha muri ajenda ntabwo ari byo ndi gusoma. Ngeze hano Imana irabihindura, ndi gusoma ibyo Imana imbwiye ko mbabwira, ibyo nari nanditse byabaye anire. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice byaho ni bitanu, umurongo wa 24 nyuma n'umurongo wa 25. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice bitanu, paje ya 838, hanyuma umurongo wa 24 na 25. Haranditse ngo, nicyo gitumye itegeka ko icyo kiganza cyiza ikacandikisha iyi nyandiko, kandi ibyanditswe nibyo ibi, meni meni tekeri ofarisini. Mwakire neza amagambo y'Imana. Hari abantu batari bagerayo, ubwo nyine wihangane uraza gusoma ugeze mu rugo. Murekere aho ngaho gusoma, hanyuma mukurikire tuganire. Aleluya, aleluya, barokore. Hanyuma Bibiliya dusomye iravuze ngo, ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta akamuneshereza amahanga ari imbere ye, ndamubwiye ati izakenyuruza abami ngo, kandi amarembo ye ntazugarirwa. Kubera iki iri jambo ryavuzwe ryari? Hari habaye iki? Mu wuhe mwaka? Ku ngoma yande? Uze gukurikira. Hanyuma irindi jambo ryavuze ngo, nicyo cyatumye itegeka icyo kiganza cyandika aya magambo ngo, meni meni tekeri ofarisini. Cyayanditse ryari? Cyari cyerekeje ku buhe buhanuzi? Hanyuma aba bagabo bose bahanuye, ari Yesaya, ari na Daniyeli, bahanuye mu bihe bitandukanye, ariko bafite ahantu bari buze guhurira
imana idufashe tuze kuhagera hanyuma nukuvuga uyu Yesaya ahanura tangiye guhanura mu mwaka wa 740 mbere ya Kristo hanyuma arangiza ivuga butumwa mu mwaka wa 681 hanyuma abasore ba Danieli bagera ahangaha ibaburoni bageze ahagana mu mwaka wa 605 mbere ya Yesu Danieli yagize iyerekwa rya mbere mu mwaka wa 553 yarangije ivuga butumwa mu mwaka wa 536 mbere ya Kristo hanyuma aba bagabo rero umwe ahanuye iby'urutoki rwanditse undi aravuze ati amarembo yawe ntazugarikwa aya magambo yose rero tugiye kuyaganiraho ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ntacyakwica umugambi w'Imana ushorewe no kuboko kuwite tugiye kuvuga ku ijambo riba ngo ntacyakwica umugambi w'Imana ushorewe no kuboko kuwite ariko niba ushorewe n'ukuboko kwa muyomba bizapfa niba ushorewe n'amaboko ya tonto ibyo ngibyo ntago tubizi ni wowe mubiziranyeho nta nubwo mbivuga hano kuko ntabyo nzi ahubwo ngiye kwivugira umugambi w'Imana ushorewe n'ukuboko kw'iki kuwiteka twavuze ngo amen bundi uyu mugabo witwa Yesu niwe muntu w'umustari kuvisi yaremwa ufite udutendo abandi batigeze bagira hanyuma icyambere uyu mugabo agira abandi badafite hanyuma murabizi ko muri systeme ya kera iyo ubwami bwashaka kwagura igihugu bakoreshaga systeme yo kurwana kagwanisha intwaro gakondo imiheto amacumu n'ingota n'ibiki byose hanyuma bafata gace bakahita bakomeka ku gihugu kandi n'abantu baraho ngaho kuri ako gace bakitwa bo muri icyo gihugu ni guco systeme zari zubakitse noneho naragenzuye tsanga kuvisi yaremwa umugabo witwa Yesu niwe mwami wenyine wafashe imigabane yose yo mu isi adakoresheje ikibando adakoresheje icumu adakoresheje mashini gani adakoresheje intwaro zo kwa Putin ahubwo ahagarara ku maguru y'abiri arangije akoresha intwaro yitwa ijambo aravuga ngo abarushe n'abaremerewe nimunsange mwese ndagira gute ndabaruhura abizo baramwitaba abatarizo baraza abazungu baramwitaba abirabura baramwitaba wazamuye haleluya ashimwa Yesu ni wewe kamabaza ikibazo mu nsubizo uko mwicaye no turemeranya yuko Yesu ari umwami kari abantu batavuze mufite uwuhe mwami se abantu batari kuvuga mwe muzi ahangana mikini hari twaje gucincuro kuri uyu mugabo munyarwanda yaciye umugani avuga ngo awutashoye isuka uri guhinga ntukashore n'agafuka ugiye gusarura mukanya uraje ubwira imana ati mana ngo ntabara ngo mana ngirire neza wakoze iki ubure mu mashi ubure mu mudiwa ubure no mu nyikirizo ugomba kugaragaza akantu wakoze turemeranya ko Yesu ari umwami kigurate ntusi warurihe ni gutyo nyine ni umwami hanyuma ni ukuvuga niba mwemera ko ari umwami rero ntabwo waba perezida ntabwo waba umwami udafite igihugu uya bigomba kujyana kugira ngo ube perezida ugomba kuba ufite igihugu ukagira n'abaturage bakirimo uyoboye batarimo ntabwo waba uri perezida wayobora ibiti n'amabuye se hanyuma rero niba mwemera ko Yesu ari umwami birasobanura ngo uyu mugabo Yesu afite igihugu ayoboye akagira n'abaturage ayoboye ngurikira rero tuvuga ngo amen ariko bana ya hanyuma muzareba mu isi iyo umwami atanze barara bamusimbuye iryo joro cyangwa umuperezida agapfa barara bamusimbuye
aribyo bita ngo umuntu wayoboye inzi bacu bahita bagushiraho bakakubwira ubukabyi uwo mwanya abaturage batagira ikibazo hanyuma atabura serivisi muri presidence zitahagarara ibumu ubukabye wewe inzi bacu batari bana mushingura cewe uzabibaze hari ahiki uzaje mu bwongereza ubibaze uzaje muri Tanzania ubibaze herutse kubavu batari bana mushingura babarangije gushira hundi bakabati ni wowe uzamusimbura iba wicaye muje tugitegereje amatora ko babikonfirime none arabagashare tumaze kwemeranya yuko uyu mugabo witwa Yesu ari umwami kandi afite igihugu ayoboye afite n'abaturage ayoboye uyu mugabo rero satanda kumanywa yihango abaratanze abarapfuye igorogota abantu babibona isi yose amatangazo bayafite amaze gutanga amaze gupfa uyu Yosefu w'umwari Matayo aramufata aramujyana mushira mu gitura mushira aho ngaho baramushingura bashiraho na nabeto bravati ahezeyo birarangiye none reba gashaka bayi uyu mwami rero aratanze arapfuye umunsi wa mbere urarangira baraho ngaho umunsi wa kabiri urarangira baraho ngaho nta muntu wigeze yidekarara avuga ngo ku mwami yatanze kugira ngo ingoma ye n'abaturage be batagira ikibazo reka mbe nicaye muri uyu mwanya we byibura ni segonda rimwe ntabwo byari gushoboka niwe mwami wenyine watuyoboye hari atuyobora ya wataye haleluya kalafagita niwe wenyine mwami watuyoboye ahari atuyobora yanapfuye n'uyu munsi atuyoboye tutamureba mu maso kandi atuyoboye abamukunda muhaguruke mutara haleluya tala wasika dopa komera Yesu amashe niba wumva Imana irahanga niwe wenyine ingoma yawe mwami Yesu nizahanguka warayikoreye papa urayigwanira papa urayitsindira papa ucungura itorero niba ikurekera mwami wanjye niwe uyishoboye haleluya niwe wenyine tumuha icyubahiro muri aya materani so wacyitahira ubundi nibira wala reba gashaka bayo amaze gutanga yasanzeyo n'abandi bari barapfuye kera bakaze bose barapfuye bari bavuga ati sinawe ushe kuba hano havuga ati njye nagwa mu nzu ndi kubara amasaha umunsi wa gatatu ngenda ava hano n'imyaka tumaze na ati yeee muyimare nyine njye ntabwo nsanzwe arangije ku munsi wa gatatu arabitegereza ahabwa ati njye ntabwo nguma hano aba ati njye ndabazukanye ndagiye ariko yasoba arangije abarabazukanye abandi bagira ute basigarayo hashimwe Yesu wavuyeyo akaba ari muzima araka hari umuntu ufashijwe ngo atere haleluya sawa bibiliya iravuza ibya kuro uyu kuro avuka ni mwene nde twagiye rero amateka avuga ngo iki hari igihugu cy'ubumedi cyayoborwaga n'umwami witwaga Estash uyu mwami Estash yari afite umukobwa umwe w'ikinege witwaga Mandane uyu mukobwa w'ikinege witwa Mandane hanyuma ise aza kurota inzozi azirotera umukobwa we yazirose kabiri mu ijoro izo nzozi yarose n'izi we yaje kurota umukobwa we ngahagaze ngadendujwe n'amazi ngakwira igihugu cyose amaze gukwira igihugu cyose umugabo rero yibambure umwami ageze mu gitondo ahamagara abanyabwenge ahubwo ati narose inzozi ariko munsobanurire ibi ngibi biravuga iki ati warose iki ati narose umukobwa wanjye ahagaze adendujweho amazi akwira igihugu cyanjye cyose ati none birashaka kuvuga iki abanyabwenge bavatireka tukubwire nta kindi bivuga biravuga ngo urubyaro ruzakomoka kuri
uyu mwana wawe ruzagusimbura ku ngoma ati niko bivuga ati umugabo abagize ute abishize mu mutwe bibutse neza yuko abanyabwenge atari abantu bize PhD na maîtrise gusa ahubwo abandi banyabwenge bibirishaka no kugaragaza n'abantu babona icyo zabaco utari wabaco bakagishigikira iyo babaye abanyabwenge babi bakakigwanya kiri mu mugambi w'Imana ho kugira Imana itakaza umugambi wayo irabahitana ariko icyo Imana yavuze ikazasohora mu izina niyo mpamvu iyo Yesu avuka Yesu avuka ari mu mugambi w'Imana ariko Herode ntagira icyo yarekwa akamurwanya none Imana ibonye ko Yesu atazakira amaboko ya Herode ishaka uburyo ivana Herode mu nzira Yesu akabona uburenganzira akavuga ubutumwa agakora ibitangaza agatera imbere mu izina ryanjye iyo abanzi bawe banze kuguha amahoro Imana irabasezerera ikazasohoza icyo yavuganye nawe mu izina ryanjye zamura haleluya Imana ishimwe ariko mbwirira umuntu mwicaranye umubwira ngo umugambi w'Imana uracakomeje mubwira ariko wibitinya mubwira ngo umugambi w'Imana uracakomeje babigwanye ntibabigwanye bakuvuge cyangwa ntibakuvuge abarozi bari uracakomeje abanzi bawe bari uracakomeje mu izina ryanjye barangije uyu mugabo ngo barabyumvishije abyumvishije ngo abishyira mu matwi maze ngira ngo ure rangije abatire ukuntu nzabigenza nzagerageza uburyo bwose iri yerekwa n'izi nzozi zitazasohora ku mukobwa wanjye arangije abatire rero gahunda ngiye gufata umwanzuro wo kutazashingira umukobwa wanjye muri iki gihugu kugira atazahabyarira bakahita bansimbura arangije afata umukobwa we amushingira mu bundi bwami amushingira mu buperesi iyo tuvuze ubumedi n'ubuperesi ni Irake na Irani iki gihe hanyuma amushingira igikomangoma cyitwa Gakambizi urumva nanone amushingiye mu bwami ajyazayo wa mukobwa ageze umugisha ahita asama inda amaza gusama inda Isa amenya ayo makuru arangije abatire rero n'ubundi bazanamvanaho reka nyingore gahunda ziteguke umukobwa wanjye nazajya arabyara umukobwa nzajya ndamureka abeho ariko nabyara umuhungu nzajya ndamwica kugira ngo batazansimbura urumva umugabo yatangiye guhangana n'umugambi w'Imana nibishake biba byaraciye mu buhanuzi nibishake biba byaciye mu iyerekwa ari Imana ibizanye abantu bitonde kubigwanya kuko batazi yavuganye nawe kuko nibiha kubigwanya Imana yo mu ijuru ntago izabagwa neza izabagwa nabi isoza icyo yavuganye nawe mu izina cyayo twavuze ngo amen twavuze ngo amen na cyane umukobwa igihe cyo kubyara sekuru ise aramuhamagara amuga ati ngwino hano ngwino ubyarire iwanjye hanyuma nguhereze keya umfasha kandi ntago ari keya ashaka kumuhereza ahubwo arashaka kumenya ngo yabyaye iki harangije ngo abarashe igihe cyo kubyara baragiye reka dukoreshe inuza sisiteme ziro ubungubu bamujyanye mu bitaro bamujyanye mu bitaro babwira ababyaza bo muri materineti kandi urumva ni umwami arabategeka ahubwo ati umwana avuka muhita mumuzanira sekuru aze ansuhuze nterure umwuzukuru kumbi we afite target arangije rero urumva ntago bari gusuzugura umwami akebyara rero bahita baterura uruhinja bahita baruzanira estache baruzanira umugabo arangije ikintu yagiye kureba cambere yagiye kureba igitsina cy'umwana babyaye agiye kureba asanga babyaye umuhungu abati ibi nibyo ndashaka none babyaye umuhungu arangije ako kanya yahise afata umwanzuro uteye gutyo yahise abwira ababyaza ababwira ati mugende mubwire umukobwa wanjye ko yabyaye umwana upfuye none nagiye kumushingura asubiriwe hanyuma byarangiye urumva ntago waburana n'umwami uhita ugenda ukavuga ibyo umwami avuze barangije bahita bagenda bamubwira ati rero papa wawe anariwe mwami w'igihugu avuze ko umwana yapfuye
none bamujyanye kumushingura yanze kwirirwa aguhamagara kugira ngo batagutera gahinda ahubwo wewe tukwiteho nurangiza gukira usubire mu gihugu kiwanyu niko umwami abitegetse hanyuma uyu mukobwa warangije abati nubwo mutambwiza ukuri kuko nago navuga byinshi cyane kuko nanjye nshobora kubura ubuzima ariko data arampekuye barangije rero bafashe uwo mwana rero baramujyanye ibwami uyu mandane nawe ahise agenda yikoreye amaboko reba hana agiye guhinguka imbere y'umugabo we yaragiye atwite ari kuvuga ngo umwana yarapfuye nta nazanye n'uwapfuye basi bigaragare ibyo bintu kubisobanura entre parenthèse ngarukyane bwa hanyuma uyu mwami estage afashe kwa ruhinja ageze we afashe ngo atagiye kurwica uruhinja rukamure wamureba na akarureba akibuka ko ari umwuzukuru we wa mbere akibuka karakara kwa mumara kumwana ngo hanyuma ngaburi imbaraga zo kwicira umwuzukuru kumbi ntago ariho zibuze ahubwo ni umugambi w'Imana ugikurikiranye uyu mwana ntago babuze imbaraga zo kuguhotora ntago babuze imbaraga zo kukwicisha amahembe ahubwo ni umugambi w'Imana ukigukurikiye hari abantu babyumvishe ngo bahereze Imana icyubahiro rangije ahita ahamagara ngo umukozi cyangwa se umutoni witwaga Orupagusi wakoraga ibwami hambwa ati ngwino hano arangije ngaraza aramubwira ati ngiye kuguheza ikiraka njyanira uyu mwana mwa ya misozi miremire hanyuma umwicire hanyuma hantu uramwicira uzahanyereka hanyuma njye nzakugororera kuko uraba wakoze igikorwa njye cyanani hanyuma Orupagusi ahabwa ikiraka cyo kwica umwuzukuru w'umwana hanyuma arangije avuga ati niko bimeze ndamujyana gute hanyuma reka tumufate tumushyire ngo mu ikarito kugira ngo uhite ubyumva vuba vuba bamushyira mu gakarito bahereza Orupagusi bamubwira ati mujyane mwa ya misozi miremire ndi kubona iri kumbi iyo misozi ari kumwoherezamo habagayo inka z'ibwami kandi mwibuke ko inka z'ibwami abashumba cyara babaga mu bikuyu ntago batahaga abahubwo batahaga rimwe na rimwe bagiye kubwira bosi uko inka zimerewe izabyaye zikenewe abaveterineri umukamo uburyo wiyongereye rimwe na rimwe ariko babaga mu bikuyu hanyuma rero iyo misozi agiye kumwiciramo habagayo inka z'ibwami rero hanyuma mu kuzamuka rero hari umushumba bategeza batubwira izina hanyuma amateka avuga yuko yari amanutse agiye kugira ute kubwira umwami uko inka zimerewe none ahura na Orupagusi uteruye wa mwana muri ka gakarito twamushizemo arangije barahuye urumva Orupagusi abibwami uyu mushumba nawe bosi we ni umwana bahuje bosi nta mpamvu yo kutamenyana rero bahita bamenyana aramubwira ati si weho uje uratuge muri Yesu fati mbaje muri riki tisi none ugiye hamubwira rero mu mvugo y'iki gihe bahita bavuga ngo hari diro ndi gukina hamubwira ati si yo diro ni iyi hamubwira ati ubu ngubu iyi karito ari mu mwuzukuru umwa kandi ambwiye yuko ngenda kumwica ahantu nzamushingura hanyuma nzahamwereka amereze ibihembo none wakemera tugafatanya ibyo bihembo tukazabisangira aye wewe wa mushumba abati nzaba ndamuhereza makuru nyuma tugende ico kiraka tugikore kinarabangutse areka kujyayo rero aretse kujyayo bahita bazamukana kumbi aho ngaho bagiye kuzamuka hari atuyeyo uwo mushumba bahuriye mu nzira hanyuma uwo mushumba rero yari yarasize umugore we nawe atwite babarazamutse diri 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 baragiye bararara barazamutse baratereye hanyuma ngo bakigera muri iyo misozi wa mushumba ahita yareka Orupagusi aramubwira ati dore iwanjye ni hariya Orupagusi arangije avuga ati rero ntabwo abantu b'abagabo babiri twagenda kwica uruhinja weho genda uhita ubifanya vuba vuba waterera muri tuwarete wiyumanganye hanyuma tuzahereka umwami hanyuma atugororere hanyuma tugabane urumva abantu b'abagabo ntago umugore wawe ashobora kubikeka abonye tuje turi babiri wowe genda uhita ubikora gutyo hanyuma umwami nanjye ngende mubwire ko diro zarangiye hanyuma atangira dushakire ibihembo byacyo hanyuma uyu mugabo rero Orupagusi
abasubiye he ibwami abashikirije kwa ruhinja wa mushumba arujyanywe undi asubiye ibwami rero yaragiye ahitagera kwa sabuja amuga ati eh tibi cyagenza gute hey cha termine ti wa mwisha nisha wa murangije nta murangije uzajya kwa nyaraka zakoreka akasha nukuvuga amakuru batanze bwami navuga ko umwana yagize uta ariko mujye namwe musubiza kugira ngo dusangire umugisha navuga ko umwana yagize uta sawa ubwo ngubwo ayibwami tuyavuye dukurikirane wa mushumba rero ajaza kwirembo iwe wa mushumba yumva umugore ari kurira iwe mana we kumana we mana arangije umugabo arangije avuga ati sinono iwanjye hinduru byagenze gute kumana we mana umugabo arangije abarinjiye n'ikarito ye hanyuma kumbi ayo marira umugore ari kurira yari yabyaye umwana we ahitapfa amaze gupfa n'ayo marira ari kurira agenguka rero na ya karito umugore ahita amubwira ati amubwira ati sikuri kurira byagenze gute sinago uri kubona nyine wa mwana nta mubyaye ati abamana we none ahise apfa wegenda ujye kureba mu cyumba we umugabo arangije avuga ati noneho karabaye avuga ati nzanye uruhinja none n'uwanjye arapfuye umugore rero abagore ni abana beza atangira kumubaza ati si none iyo karito ni yawuru tuzanye ntibombo ntiza biswi saniye ba kadubiri uzanyemo iki umugabo aravuga ati ndavuga ko nzanyemo umwana ndavuga ko nzanyemo iki kwera kandi rero abagore ni abana beza iyo umugabo ahingutse mu rugo afite amverope aba ashaka kureba ikirimo buriya mwabagabo mwe reka mbagira akantu keza kandi abamama nabo baragakunda ntuzakora ikosa kubona ufite abana batatu nujya kugura amandazi ugura amandazi atatu uzaba ubyishe kubera iki uzajya ushyiraho n'igihe kane kuko nugura atatu ukigera mu rugo madamu niwe urakwakira ahita afata irindazi rya mbere arishuneho namara kurishunaho ahita ahereza n'uza tevine ibyuzuye korode amuhereza ibyuzuye korodeta amuhereza cya gice yashunyeho korodeta nawe ahita atera itiku arire avuga ati ndashaka ibyuzuye ndashaka ibyuzuye mumpereze nanjye ibyuzuye urumva intambara uteje mu rugo izo ntambara ziturutse kuri wowe rero mwabagabo nuzajya uragura uzajya ushyiraho n'iby'umugore kuko mu bana b'imfura ufite utari wabagira umugore niwe mfura ya mbere ujya urimugurira nawe arivonyore yumva uko Yesu kwagira neza ababyeyi ubwo ngubwo ntabwo mwashimira imana kibavuganiye ahangaha bazajya batugura twavuze ngama nawe wa mubyeyi ujya umenya ngo mu bana ufite imfura yawe ya mbere ni umugabo ujya umwitaho umuhekeya kuzajya uhugira muri ngati ngo kadubiri na nuza na cefisa gusa ari bureba gusa unanirwe kumenya amakuru y'umugabo wawe ujye uyamenya nayo umuhekeya niwe mfura yawe twavuze ngo amen ubwo situnganyije 50 kuri 50 nta tikuri hari imana ishimwe ko tunganyije banyakakane basanga umwana aragaramye amaze guca ari maso arakanuye ari kuvuga ati njye ntabyo gupfa mwanjyana mu mbeho mwanjyana mu ikarito mwanjyana hehe mvutse imana yaramvuzeho ntago kamara he twateye haleluya imana ita bifo umwana warangije asanga ikibebe cyakanuye kibebe tindacyariho ariko aba akiriho ku mugambi w'imana haleluya barangije uyu mugabo arangije avati rero bambaye ikiraka cyo kumwica none mada uramfasha nawe umugore arangije avati ntukabe igicucu si nyine tu ndagufashe bikize
Hanya muga tereka ngujiri na mitari ya kana wawo. Amuga tidore. Abana bos. Awa wafa wakajera. Wafu karinzo. Ubunanje na futu ndi inzo. Diji tuku tuku fite nimi satire. Tande wako. Kandi na mga mafu temuni inzo we. Uretzi zuba java babu. Uretzi zuba. Uretzi zuba. Nizu. Rangisha. Aramugi ati none rero. Ubwo abana bose yabavuka bababasa tugiye gukora iki gikorwa giteye guca aravuga ati tugiye gufata uyu mwana wacu wapfuye tumushengure mu cyimba cy'uyu mwuzukuru w'umwana hanyuma dufate uyu mwana ukiri muzima tumurere kuko tutazi we icyo azavamo erega ntabwo tuzapfa gupfa Nubwo hari abifuza ko twapfa ikindi nabwo uzakorwa n'isoni nubwo benshi babitegereje urupfu nawe rwabuze uwagwita ikindi nabwo urufitiye ideni we igihe kizagerana tahe usange sogokuru zabura hamwe twavuze ngo amena barangije ngo bashingura wabo barera wa mwana baramureze none reba gashasha reba gasha kanjo heyahanga uyu mubyeyi wabyaye umwana kayitapfa muyandi magambo ntago ari buza guhenda henda amashereka oya imana yari yateguye pipero abantu vutse nervous piperi rahari Ashimwe mana wa yadukize kwize tukavuka igategura nibizatubesha ho mu izina rya Yesu wateye haleluya ibirahari birahari bibero yari yayiteguye none ndora gashaka giye kuba rero uyu mugabo bagiye kubwira ngo umwana bamwishe none uyu giye kumurera aragira inkaze azajya aragenda najya kuragira naza mu rugo azaza araza na karindwi kinshushu bakaramize cya kibebe ikibebe gitungwa n'amata ya sekuru uzi ku mwana yapfuye niyo mpamvu wavuze ngo ingwara y'inyabugingo itora haleluya palafalego ariko ma uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabana Pasaja bago chukuririmpa imana nayizinzisi Tuyara tchubaira mu izina rya Yesu Bamutoragura mu mazari ko niba muniga arakuraje umwamarinda bumugabo imana iramurinda rinda famwe giputa kuko na wavuma uimana yavumuye we Uzaja ndubisimbuka Saja ndo baba no Pasaja wako chukuririmfa Imana na izizi sibe Yewe mana Kwinu kwa ningundo Kuitu tababarira Ibi nyirukao Kuitu tababarira Inyati na karanda Kuitu tababari Ama hembe ya nzengeresha Kuitu tababari Sanya bingiza mu mijango kubita tababari eh kubita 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 tababarira zamura haleluya ari karabantu bari kumva imana yarabavuze urata arabantu bari kumva ubugambi w'imana ugihari abantu bari kumva umugambi w'imana ukibashoreye arabantu bari kumva bagitunzwe n'umugambi w'imana wahagurutse ugatera haleluya imbaraga akaba arangije bafata umwanya wo kwita izina rero uyu mwana nta muhanuzi wigeze aza ngo ababwira ngo bamwite guca uyu umugabo ntiyeretswe nta niki nta n'inzozi barangije bahita bafata uyu mwana si Matias si Yohana si Claude si François si Felicita si Celestin si Pierre si Samuel si nyiranzapfa jo
Oya, ahubwo uyu mwana dushingiye ku bintu Imana yakoze. Tumwise kuro. Komera Imana amashyi rero. Uyu ni kuro tujye kuvuga. Hai kama. Hai kama. Uyu ni kuro rero mwirirwa muririmba, niwe tujye kumanuka none hanga. Iri zina bari mwise hari hashize imyaka 113 Yesaya bihanuye ngo kura uwo nimicishije amavuta ntabwo uri kivajuru wavutse Imana yavuze oya ntabwo twapfuye kuza gutyo oya ntabwo twapfuye kuza ntabwo turi wakubwa imbanuka ahubwo turi wakumugambi wima ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana we ntabwo tubayeho ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu we ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana we tubayeho kubushake bw'abarozi we ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana we tubayeho izongera ikore n'ibinda iye izongera ikore n'ibinda Imana izongera ikore n'ibinda iwe izongera ikore n'ibinda izongera ikore n'ibindi izongera ikore n'ibindi izongera ikore n'ibindi hallelujah tala hallelujah bakwikiriza rata bakwikiriza nacho bitwana arangije bamwise kuro kuro arakuze ageze mu myaka 12 kuro rero barangije kuro abyiyumvamo kubera umugambi w'Imana ngajya kwikose atangira kujya kwigamwe n'abandi basore ibya gisirikare abagezeyo batangira kubatoza parade wa parade right parade kwitimat para tapora te gala tama tara sata gala kai ga ga sha dashi mere bala we ya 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 unza fasha guhanura reba ngabantu babiri ubabwira ngo turi kwikosi y'Imana mbabwira ngo turi kwikosi y'Imana kandi Imana izakugira ikigomba kukugira cyo ikuvanye kwikosi mu izina rya nde ntabwo uyu mugabo witwa Yesu yakora ikosa ajya gukoresha abantu b'ibiseviriyani oya ikareka manza gushira kwikosi nzarika kujya bakakuvuga ukambara agatenge kamwe ugakodesha imyaka ingahe ukabyarira gatanu mu ikode ariko kugira ngo umunsi yagushize ayigambiriye kugushira uzavuge gukomera kw'Imana mu izina cyae kandi iyo kuro ari kwikose amakuru kwa estashe baba bafite navuga ngo yarapfuye iyo kuro ari kwikose amakuru baba bafite kwa estashe baba ngo yagize gute yarapfuye bafite amakuru ati byararangi byamurangiriyeho uriya ntiyashaka uriya ntiyabyara uriya ntiyakubaka abana be ntibakiga ndagira ngo mbatangarize tubakurira inzira ku murima turi kwikosi kandi tuzavana igarade mu izina cyaye ariko ma ariko wa munyeganyeza ukamubwira ngo ntabwo byari byarangira mubwira ngo ntabwo byari byarangira witiyeba
ntabwo byari byarangira wikiyeba haracyari ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyakongeye kugira gute gushibuka Ela was done, Gra. Gobzara Rangi, no. Pirangi Lagut. Uriqui Kosi, Jean. Uriqui Kosi, Jayasu. Hagobzari Zara Angina. Bafuja Matea, Bakujanda, I got you. Nubutaru, we gotta tell you. Now I pop elastis on the ground. Now I risk on the Musua Kogomte, Kuba Winchira Murusangero, Nibagenza Gatea, Wambara Tenda Kamuri Rimbe, Wambara Tenda Kama Urepete, Wambara Tenda Kamugaruta Gusenga, Nagarua Aishise, Iagushise, Isakufana. Pella elastis on the grime of fire ground. Manawe ye arangije ngo kuri iyo kosi babati tugiye gutora afande babata afande turagendera kuki babati rero nituje tugende ku mashuri menshi arabantu bashobora gusiga tugendera ku burebure arabantu bashobora nabwo gusigara ahubwo tugiye gutangira ikizamini uri buza kugikora neza arahita abafande barangira babati tugiye kubahereza musimbukuru kiramete gusimbuka metero nyinshi ni uri abafande kiwe hari igihe kigera bakakwambika ipeti atari uko wize ibishuri byinshi ahubwo bitewe ni kosi wanyuzeho bakaba tudushingiye kuko wabaye indashyikirwa akira we kandi iyo byagezeho n'abatakwemeraga baba bategetswe nabyo kubahendahenda Sha Rangije basimbutse urukiramende barasimbutse ijana magana atanu igihumbi bibiri bitatu barirasa barasimbuka igihe cyo rangije bati muzero tubahereza amanota babarashe babatera dushingiye ku manota mwagize tukareba n'umuntu wasimbutse ahantu hanini cyane umuntu ugiye kubayobora ugiye kuba generali afande general bose bakavuga ati ubwo se ninde akavuga ati sha ninoza utuye mu rupangu tu isagendera muri pick up sha ubwo ngubwo batanze akantu tu niho ugiye kutuyobora ayo ni amaso y'abantu sha ntagara y'imana ubundi iyo udafite umuntu kujugunyamo yesu niwe ukwijugunyira wowe ugana ugenda uri kwipfobya ukumva yuko abo bafite abantu amaboko yabo aruta ya Yesu n'ubundi uzajya usigara ukwiriye kugenda wizeye amaboko ya Yesu gusumbya nabo nubwo biringiye amaboko y'abantu haleluya niyo mpamvu bavuze ngo bamwe biringira amagare n'amafarashi ariko twebwe twiringiye imana yacu iri hejuru ya byose rero mu gihe abandi biringira amagare n'amafarashi bakiringira ibigirwamana ariko twe twiringira imana ikomeye iri hejuru ya byose rangije baravati rero umuntu wagize amanota meza kandi wahize abandi turabona ngo ni umusore witwa kuro boze baravati imana ya kuro ati banjira bahita bazana kompanyi musikari bayitereka ari kuro bahita bamuhagarika imbere aho ngaho banje kompanyi musikari biratangiye babishaka batabishaka ariko ngo nibakwemera bareke nibashake nibakwemere icyo kubemeza ni cyiza bazakwemera utabibabwiye bazabyemera mu izina cyayo kuri arahagarara yifata neza abandi bose bameze gutya bari kuri attention
parikuva tukurura tuyoboye pom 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 turakuyobotse turakuyobotse pom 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 sha wabishaka utabishaka umunsi byaje uje uyoboka uje uyoboka yo byaje biba byaje yoboka Nasema njia kwa mwanzo kwa Twitter wa presidenti wa makora, gutas na gutas shabok, watu yudaaris swaruhari, kwa watangu toys, wabisha kutabisha kyoboka, sini mchomori, num, nasi kwa tu tangu kizadirish, na wasufata mikrofoni, kwa tu tangu, wabisha kutabisha, hagara na watu kuhagari tse, umusi na watu kwa gutoy. Babisha kama tabisha kusamugia tijinyuma ajeyo. Tuwafu zanga ame. Kura ranji za yabati nwana mkoro murongo. Tanja kukomanding. Hapa mungu mganu mga yichu murongo. Yichu murongo rero. Itege kwa jagi sirikara jari hari karuku kubitu kwa njingo ni maganabiri. Paranji rapata wa mganu wa musore. Para mkubita kandu wa musore wa kubise. Amateka fuka kwa ya rumana wiyo. Iyo njiyo ibgami. Rangije icyo giye bavaga ku ikosi bagata ba arangije ataha rero agenda rubereke kubera inkoni bamukubise bidukikije bitewe n'ibidukikije bamukubise agenda yitambitse ageze bamugati ati wabaye iki hati nyine ni umuhungu witwa Kura afande wacu wategetse ngo bamere bidukikije ni watumije bamera gutyo barangije ataba tu uwo mwana wakoze ibyo bintu bamutumizeho aze hano kwa sekuru kwa stage barangije bahamagaza wa mushumba urekurera Kuro bahita bamubwira tuzana uwo mwana wakoze ayo mareregwa aze hano uyu mwana batanze amakuru ko yapfuye none agiye kugaruka ibwami ari general twavuze nga amena wundi ushobora kuva mu karitsiye uri satini none ukagaruka witwaye bakavati none turabona none ibintu none byarasobanutse twavuze nga amen ranyije ngo baramujyanye bamugejeje ibwami umwami ahita avati niko sha ni wowe wakoze ibi bintu ugakubita umuntu bene ako kageni kurarangira abatoya ahubwo yishe itegeko kandi itegeko twatoye rivuga ibi nibi nicyo cyamuhanye harangije ngo umwami ahita avati ubwo wakoze ibyo ngibyo rero bafata inkoni nawe bagukubite wumva kubaye nguko wagenjeje abantu ngo Kura shira hejuru avati mwami nyagasani iki gihugu cawe mufite amategeko ati turayafite uwishi itegeko bigenda gute ati nyine baramuhana none si ndazira ko nubahirije amategeko cyangwa nari kuzira yuko ntayubahirije ngo umwami ngatangazwa n'ubwenge bw'uyu mwana biramucanga none ngo urupagusu abaturutse mu gikari ahitaza amaze kuza ahitahuza amaso na wa mushumba yahaye wa mwana batangira kurebana rero ng'abantu bafitanye gahunda abantu bafitanye gahunda bararebana ukahita ubimenye batangira kurebana rero akamwicira isiri gusa gahunda se kamwategenda za gahunda zizi tinazo wakoze ticecika ubwo batakumva ndagusobanurira none umwami ngakebutse abona barimo baraharirana barimo baravugana abatariko urupagusu nawe mwari gahunda mufitanye nizi none ngo umwami ngo ubwenge buhitabuza kuri urupagusu aramubwira ati urupagusu nagwaye ikiraka uyu munsi ni wowe wanyuma ugomba kujya kunyereka aho wagishize ikiraka ni umwana urajya kunyereka aho wamushize urupagusu arava ati mana ndapfuye Nani yabati ndabigeza gute amuga ati ntago uri kumva none umwami amuga ati ariko ko ndi kukubwira ukabwira uyu nguyu uyu ko yibera mu nka we ukabano ibintu ndi kukubaza ari byazi
Rupagu sanya avati gose mwami ngagasa ndakubeshe uyu mugabo twarafatanyije ati oya da je nakubwiye wenyine none washizemo nabandi twarafatanyije kandi none gahunda kuno ziteye uyu mugabo niwe tugiye kujyana atwerekaho yamushize hanyuma utuhereze za gahunda zacu ati ni guco bimeze bahamagara wa mugabo bamwambiye ati yaguhaye umwana ati rekarekareka namwami nama yamugwaye toya aya batu urabivuga neza kandi barangije amuhati bidukikije umugabo abonye kagiye kwicwa n'inkoni abateka mbabwiza ukuri arangije aravuga ati rero kuntu gahunda ziteye uyu mugabo koko ndababeshe twarahuye ampereza umwana amaze kumumereza nari ngiye kumwica nyine ngo ko yabinsabye ariko ngezi wanje nasanze umugore wanje yabyaye umwana ahitapfa none nabonye gushingura abana babiri numva izo mbaraga nazo mfite none reka mbahereza amakuru nashinguye umwana wanjye wari wapfuye uyu Orupagusu yari yampaye nicyo gisore muri kubona gihagaze imbere yanyu niwe wavuza ngamina ongera umunyeganyaza umubwiye ngo umugambi w'Imana urakomeje mubwiye ngo umugambi w'Imana urakomeje babigwanya batabigwanya umugambi w'Imana urakomeje babiroge cyangwa ntibabiroge umugambi w'Imana ugize gute urakomeje nakibasha kurogoya imigambi yawe mana urakomeye kandi we uyu mubiri wanjye numara kubora nsareba imana mfite undi mubiri naho nanyura mu bikomeye umugambi wawe urasora naho najugunwa mu mashamba insitane urasohoza naho nahura n'ibica mugongo umutima wanjye ntuzacogora wasezeranyije kutazansiga uzahora hafi imana ibihe byose nzi yuko ntakibasha kurogoya imigambi yawe mana urakomeye kandi we uyu mubiri wanjye numara kubora nsareba imana mfite undi mubiri haleluya tuhereze imana icyubahiro oya tinzayo uzamurira imana amaboko oya yazunguriza imana ntacyo bitwaye n'ubundi ku bwa satani babara yaciye ariko turashimira imana ko yayarinze ku bwa satani babara guciye amaguru ariko turayishimira ko yahari wazamuye haleluya komera imana amashyi menshi cyane komera imana amashyi menshi cyane ababyeyi mwivugirize impundu tukuvugirije impundu tugukomeye mu mashyi kubwo umugambi wawe uracyakomeje uracyaturinze uracyarinze itorero uracyarinze igihugu uracyarinze abanyarwanda tora haleluya imana ishimwe haleluya haleluya bana we barangije pelazo negro e my god sita la wazo mef come on la wasta pole graimo shiti la watop upa barangije babona kuro arahagaza aracari muzima ngo umwami biramutungura arangije abati mwabagabo mwarampemukiye arangije abati umuntu nananiwe kumwica ari umwana none ndamwica yarabaye umusore ndagira ngo ngubwirire ijambo satani wananiwe kukwica ukiri mu nguti y'abandi ukiri mu kabari ukijya ubugoro ukirara muri ruhurura uyu munsi wageze imbere ya Yesu ntago bigishobotse ntago bigishobotse ntago bigishobotse umubare we wararangiye uyiwe uri mu mugambi wa derata wima ubwire satani
satani na abadayimoni ngi iminsi bagwaye yabo yararangije ahubwo wibereye mu minsi uwiteka yaguha uri mu bihe imana ishaka kubamo mu izina ryande twavuze ngama turimo duhimbaza imana nagiye kubona mbona marayika w'imana muri aya materaniro kandi yagendaga afite imakasi arimo aca imigozi abantu bari baboshwe amaguru imana irambya ngo hari ibintu ibabohoye ku maguru hari indwara imana ibabohoye ku maguru mugiye gutaha mubaye bazima kubwo guhimbaza imana ni kwivuganya na shitala pasti elegro wazamuya haleluya pelaso kita come on come on oya imana ikubohore cyangwa nikubohore ugomba kubohoka ku ndwara yose mu izina rya Yesu ugomba kubohoka ku ndwara zose mu izina rya Yesu bye twavuze ngame arangije dore agashakaba munacyari ngo muvuge ngame ngongwino nawe nta daimoni ufite ngwino nawe nta muzana agararaho nga sikona ko nawe imana kugira icyizere ukaza kugatute ntigucya bitangira gake gake uhaza uhagera ibirenge uhagera ibirenge ejo kumva ati mama nuza ngo nawe ngo hagarara hano utubwire rero wari usanzwe ukarebera iriya kure tangi ugakoreho mbese nagakoreho unakumve unakumve ejo ejo nejo ubundi kataza gutera ubwoba twavuze ngame se wahereye ukareba gusa hanyuma uyu musore ni kuro uyu rero ni mandana hanyuma icyo gihe uyu mugabo uyu estashu uyise sekuru wa kuro yahise atumizaho abana ba bano bagabo banze kumwicira umwuzukuru ahita bica mu cimbo cy'uko batisha umwana hanyuma nababagabo n'aburumva ibyabo ntabwo byarangiye neza barangiriye aho ngaho sinjye wahera hanyuma arangiye abatisi uyu mwana bari bamwohereje mu gikari ibwami kugira ngo akore ibyo ngibyo hanyuma kugira ngo bisobanure ngo hayiga umuntu imana itoranye ikamwegereza zahazwa n'ibyiza byo ahera mu rusengero rw'imana mu bikari by'ibwami amen kuratangiye kujya kumva ko Yesu kwagira neza ari kureba ibwami ikuntu hameze kavuga ati nsanga byakunda nzaba umwami aragenda atangira gukinana na nuza na migibigi hamwe n'abandi bana b'ibwami rangije atumizaho wa mukobwa we abarashe dore nguyu amaze kuza kuntu gahunda zakurikiye hore yambwiye ati rero uyu azi ko umwana yapfuye uyu mwana nawe ntagazi nyina nta nubwo anazi se uwazi karise ni wa wundi wa murese umuntu ufite amakuru ni sekuru ise uyu mandana aratangira kubwira umukobwa ati mbabarira sorry excuse me pardon arambwira ati narakubabariye waramekuye wowe noneho akazajya yitegereza uyu muhungu umwitegereza noneho yarangiza muhemuretse gukoranaho sinye arangije uyu mandana akabati ariko papa ngo buriya we mutamekura umwana wanjye ntaba angana n'uyu musore kumbi ntabwo ari kumenya kima yamubereye ahatari hayikomanda we arangije ahita amubwira ati mukobwa wanjye humura abati abagabo nahaye kwica wa mwana baragiye baramurera bamaze kumurera ntabwo bigeze bamwica ahubwo najya ngo nkubwire ngo nawe wa musore we hariya warerewe si iwanyu uriya sisko uriya sinyoko
ahubwo kubwo umugambi w'Imana ukuriho barakureze none ndagiye ngweza amakuru y'imvaho arangije abwira manda abwira ati nawe ngurikire arangira abwira ati wa mwana rero wari kuvuga ngo yakagombye kubangana guca si ukuvanga yabangana guca ahubwo uyu ni wa mwana we nawe dore mama wawe pa barabonanye komera Imana amashyi menshi cyane ndagira ngo uhanurire ngabantu batatu ubagezeho utasuzugura ubu buhanuzi ubahagurukira nushake nanjye niba ndimo ubimbwire ubabwire ngo Imana iguhuje na kuro wawe mu izina rya Yesu Imana iguhuje na kuro wawe wari wararize wari warihanaguye Imana niguhuze na kuro wawe Imana niguhuze n'igisubizo cyawe Imana niguhuze n'umugisha wawe Imana niguhuze n'akazi kawe Imana niguhuze n'abo wabuze Imana ni kugarurira umugabo mu izina rya nde zamura haleluya come on tila waso edograi mefo ari kurumva nati Imana ikoze muri aya masaha urumva nati Imana ikoze uwayikomeye mu mashu ababyayi mukayivugiriza imu come on come on come on come on uravugana n'umuhanuzi none hanga ndagira ngo umve akanwa k'umuhanuzi shitala bine elefo ega nukuvuga mandane yari yararize yari ihanaguye azi ko byarangiye hari ibintu namwe muzi ko byarangiye mwashize utudomo muravuga ngo ntibigishoboka uwo mbese ubishyira iherezo ndagira ngo ngubwire ngo ako kadomo twagasibye Imana yavuze yuko umugambi wayo ugikomeje niyo mpamvu igiye kuguhuza n'igisubizo cyawe igisubizo cyawe ni kuro igisubizo cyawe ni kuro atira kuro wawe atira kuro wawe atira kuro wawe atira kuro w'akazi atira kuro w'umugisha atira kuro wa fiance atira kuro w'umugabo wawe atira kuro wa business atira kuro mu kazi kawe abanza akiriye muhagurutse mutere haleluya elasa tebolego paye ena wasika nago mtari mzarangira karaba sa kanejende kareje ala wa stars on the grind me for shila ando fight girl my god ala wa santo ti tigro ele for imana iri muri aya materani imana irimo irafugana namwe mu buryo bukomeye wakatira kuro wawe mu izina rya Yesu abavuze ko byarangiye imyaka yakuzenge iyo myaka ufite kutabona fiance nibo babivuze ariko kuro wawe aracyahari abavuze ko ubushobozi ufite utagura n'ikibanza nibo babivuze kuro wawe aracyahari abavuze ko wize amashuri y'ubusa diporome yawe ko ntakimaze niba babivuze kuro wawe aracyahari watanze abandi ugatera haleluya akira kuro wawe palagosti elego icambere nabwigibesha oya ica kabiri igira imbabazi we ica gata ijambo yivugiye ubwayo ikurikira imyaka igihumbi icambere rero icambere nabwigibesha babyeyi we ica kabiri ica gatatu kurikira nyati gihumbi uri mana rero uri mana yo kwizerwa uri uzahoraho uri mana rero uri mana yo kwizerwa uri uzaho nagat
tukaguhindura ntaga tukaguhindura raba kakuharaga ntaga churero ntaga tukaguhindura namba ka niuta cyane kuro baramujyana mandana aramujyana aramuzamukana agenda ariko bate agenda ya makorasi ya te ntayo nzi agenda yagenda wenda nari kubata mahanuzi kurinda wandindi uyu mwana uramukuza none abayumusore mubonye ari fande nawe yarise ariko mana we sikurinda mano wandindi uyu mwana yiga garidiyene wandindi uyu mwana yiga primeri wandindi uyu mwana yiga sekonderi wandindi mama yiga kaminuza none abonye akazi ariko mana we ariko mana we Imani himbas, imani himbas, imani himbas, imani himbas. Para jahe chijuru ditaba. Ichu ichu ba hirocha, chihe ba vireva. Daniyeli nawe bamushize mu rwobo ariko ngavamo ari muzima kubera umugambi w'Imana hanyuma uyu kuro ngageze mu peresi abanyina aramubwira turashaka kwigiki ndashaka kwigi gisirikare hese gisirikare ko cyakugiye mu maraso ndashaka kwigi gisirikare kuko njye hari gahunda mfite ndashaka kuzasimbura sogokuru hati se ibyo bintu ubizi hiki tinjewe fatinjewe hari ibintu nyine bimbwira ko nyine nzamusimbura kuko navutse yavuze abavutse yaravuze haleluya barangije ngo yigi gisirikare amaze kukirangiza aba umugaba w'ingabo mu gihugu cy'ubuperesi ababonye ayo mahigwe amaze kubona ayo mahigwe rero nibwo yafashe umwanzuro atera ubumedi amaze gutera ubumedi ahita atsinda sekuru ahita amuvanaho amaze kumuvanaho kabara ariko mana umugambi w'Imana ukomeye cyane we arangije ahita amuvanaho kuko bamusobanuriye ku rubyaro rwa uriya mukobwa rusagira ute ruzamusimbura biba binarabaye arangije ngo kuro afata ingabo z'ubumedi n'ubuperesi ahita zivanga ahita zibera umugabo amaze kuba generali uyoboye ingabo z'ubumedi n'ubuperesi yahise avati si ibyo gusa ndashaka kuyobora isi uwabaga ayoboye isi rero n'uwabaga ayoboye Babuloni ibihugu 127 icyo gihe hari hayobowe umuhungu wa Nebukadinezari witwaga Belushazari none Belushazari rero igihe rero kuro yateguye kujya gutera Babuloni bagiraga ngo umwaka wo kwizihiza ibigirwamana no kunywa bagasinda bakagira ute uwo munsi nibwo bateguye ibirori hanyuma na kuro yari yateguye igitero simusi gaco kujya gutera Babuloni hanyuma hari mu mwaka wa 539 mbere ya Kristo kabana we arangije ngo bategura urugamba hanyuma uwo munsi ibaburoni bari biriwe mu birori rero bari kunywa bari kuvuga ati fata kumazi muvange byari nari keri igikufuri ingufu za majini bagashiramo bagasoma imani yavati sana kibazo mwinywere none ngo Belushazari agira gasuzuguro n'agasomborotso ahita vati mwere kunywesha ibikombe mwaguze muri supermarket oya mugende mu nzu ya data hari ibikombe yavanye mu rusengero Yerusalemu bakoreshaga kwigaburo kwifunguro gera mubizane nabyo tubinyweshe surutu wiri na kambuca imana ibibonye ravuga ati wa mugabo wakoze ibya mbere ndakureka ariko ahanga
akanaga suzuguro naga somboros hari ibintu bakoze imana irabareka ariko ari ibintu bagomba gukora imana nibihanganire igafata ariko mana we igafata umunyatu come on ariko hagira ibintu bakubitira cyangwa ntago yatihanganira agasuzugura ka Belshazzar ibyo yakoze yarabikoze ariko ahagereye no kwinjira arangije barabizana biremera basukamo suruduwiri basukamo ibigufuri basukamo ingufu jini limited basukamo uruvangitiranya n'ibikina bya kambuca bashiraho ku buzima bwacu tunywe tunywe dutwike dushwanyaguze twimanukira yiwanya gucimanukana urutoki irarumanuka niranza kurusika kurukuta itandika men men tekeri ofarisin hanyuma Belshazzar aho yarari akibireba urutoki bibiliya nuyisoma ibingibi birimo arangije ngamavi atangira gukomanganya atangira guceza agasakanyose arangira abati atangira kwabwira ati urutoki bamwe ati cyangwa wavanze byari nari keri urikumvi serere ati urutoki ati biganza gute urutoki ariko mana barakora we yehe ari ibintu bigiye gukorwa n'urutoki rw'Imana ari ibintu bigiye gukorwa n'urutoki rw'Imana ari ibintu bigiye gukorwa n'urutoki rw'Imana urutoki rw'Imana rwakubita abadayimoni urutoki rw'Imana rwagukiza amahembe urutoki rw'Imana rwakwirukanaho kanseri urutoki rw'Imana rwakwirukanaho nyabingi wazamuye haleluya urutoki tochiwa umugabo arakomeza aturutoki abandi hati ubaye urutoki ngimana irangije bose bakora ku maso babona iyo nyandiko arangiye abati nciza umwanya ku isoko umuntu urasobanura ya nyandiko n'icyo ivuga arahita bwa gatatu kuri ngewe ku mwami bangiye abati ufite abanyabwenge ufite abapfumu ufite abarozi ufite abaragura nibaze bakusobanurira barabahamagaye babaraje abapfumu babarashe barebye ya nyandiko baritegereza abapfumu tipfumu pfumu tipfumu pfumu pfumu aya bate mwami twapfumagujwe byinshi aretse ibi by'urutoki rwanditswe n'uwiteka biratunaniye umwami ati muveho haze abashika abashika bate twahe turabashikanuza tukabashikanuriza no muri Kenya no muri Nigeria ibi ngibi byatunanira abandi ngaho sa mujeho hatandiye shika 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 haya bati mwana twashikanujwe byinshi ariko ibi bintu byanditswe n'urutoki rw'Imana takaba ndagira ngo mbabwire ngo niba byaranditswe n'urutoki rw'Imana abashika bakananirwa kubishika ngo byemere niba Imana itwicayemo barananiwe kuyishika nawe ntago bakigushitse ngo bakubone ntago bakigushitse ngo bakubone kuko ukwicayemo n'ugutuyemo ntagajya ashikika mu izina ryanjye cyane ntago Yesu wamushika ngo bikunde nubwo wamushikira mu marimbi ugateranya amarimbi yo mu Rwanda nayo muri Kenya no muri Afrika yose ugashika Yesu ntiyashikika twavuze ngo amen ngo hanyuma ngo babinaniwe ngo umwami kazingaza aje guhereza icyo kunywa umwami asanga umwami ari muri urutoki hanyuma havatse ibyagenze gute nyine urutoki niko wagenda ntinyi ya nyandiko aba bapfumu sinabarozi nabashika byagenze gute ntibyabananiye anyabati cecekerero ngo hereze umuti arabati ugize umugisha muri iki gihugu cyawe hari umugabo witwa Daniel wabaga mu mwuka w'Imana yera ku ngoma ya Nebukadineza yabagamo n'umwuka wera kandi n'uyu munsi ntago yari yanywa suruduwiri ntiyari yafata inguti ya z'abandi ntiyari yanywa kambuca ntiyari yanywa ingufu jini limited aracyafite inzira zigana siyo umugejeje ahangaha
ya gusobanura yanyandika akakubwira n'ikibuzo ashimwe Yesu ko nabo bazaje badutangira ubuhamya ereka nabo barabizi n'abapagani barabizi bazi umurokore nyamurokore bazi n'upaca paca barabizi barabizi mu karitsiye niyo mpamvu wumva bari kubati ngo kugira ngo ngizwe ngawuriya ngo nabireka ariko ngo mama ntuza rwose ni umurokore we rwose ngo wifurije ko bakuvuga neza na bakavati rwose imana ye natwe turayemera twavuze ngo amen Daniyeli bajya kumuvana iyo hijya baramuzana bohereje imodoka nziza kugira ngo adahura na mbutiyaje abarasha akihagera Daniyeli avati ntiyari te avati Daniyeli bamubwiye ati ngo dusobanurire Daniyeli avati babambwiye na ntago ndabasobanurire arangira ababwira ati ahubwo imana iri muri njyewe imana iri muri twe yayindi yaduhamagaye ibasha kumbishurira ibyiyi nyandiko kakubwira n'ikivuga nako ngakorera imana ibishaka imana yishaka gukorana nawe ibishaka uvuge ngo sinjye ati ni wowe sinjye uririmba ni wowe sinjye ubwiriza ni wowe sinjye wanura ni wowe iyo uvuze ngo sinjye ngo ni wowe irazi kagumye kagupakiza ariko iyo uvuze ngo ni wowe ngo ngende hatari irakure kukaba wenyine ugasigara uri igiporoporo rangije Daniyeli ajya aho atangira guhimbaza imana uri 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 imana uruta abapfumu uruta abarozi uruta nyabingi uruta uri imana we haleluya bagiye kubona babona Daniyeli aratangiye ati we tishazi kontrol abapfumu ati ziya tekenike niya iyi tekenike ntago ari iy'abapfumu niyo babadurata bavuganye n'ishoboye bingahe munyeganyeze umubwiye ngo niya babandi mubwiye ngo niya babandi babifitanyemo baziranyeho n'imana ishoboye niya babandi buzuye umwuka we Daniyeli ati we iravuze ngo men ati imyaka yose umaze ati nta nubwo yigeze kubona ati sinikikubwiye ceceka ndacyakubwira ati we iravuze ngo tekere ushizwe ku minzani isanga nta n'ibiro ufite ati kandi mberutse gupima ibiro ijana 50 ati ni iby'inzoga na suruduwiri na poroshete ikeneye ibiro byo mu mwuka ati we jesu kontrole arangije aba ati ofarisini wumva ukuntu ivuze iravuze ngo uhereye umunsi wa none uvanywe ku ngoma ubwabi bwawe bugabiwe abamedi n'abaperesi hanyuma muhite munsubiza kugira ngo numve ko mwangurikiye hanyuma aravuze ngo ubwami bwawe bugabiwe abamedi n'abaperesi hanyuma umuntu uyoboye ingabo z'ubumedi n'ubuperesi ninde mwikomere mu mashyi muri abantu b'abagabo mwangurikiye nanjye ndabigisha ngo mwarimu ntakundi nyine twavuze ngama ndashaka guhinguka hariya twasomye tukagagaza igini tugahita twitanya n'ubundi mwatinze no mu kabari kanzwe gutinda imbere y'Imana twavuze ngama nyangije uwo munsi rero nibwo bahise bagenda aba turi kumwe ama ururugi uku nguku ngeze ahangaha buriya uku nguku ndugariye mwabyumvishije kugarira ni ugukinga none imana yavuze ngo kuro we amarembo yawe ntazugarirwa noneho Yeremiya 51 ku murongo wa 57 haravuga ngo nzasindisha ibikomangoma by'ibwami ngo bizasinzira ubuticura kugira ngo uwiteka asoze icyo yavuganye na kuro uwo munsi rero bari baraye mu kirori biriwe mu kirori bari kunywa barasinze bose hanyuma bibagirwa kugarira none irembo rirara rimeze kuriya bo bari bimereye mu kinya ngo kumbi kuro nawe yazanye igitero cyateye aho ngaho i Babuloni bayobeje umugezi witwa Efurati baca mu nkingi yitwa kasikasi bahita bahinguka ibwami bakigera ku muryango wa mbere ara baba baratatse
Petima kwa takakura chima kuinjira aitafata uwaru ahonga pa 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 baramwishe abageyege imbere arangisha itatekereza aitabati man ni gute nje ngahita ninjira uyu mujya nta mugeri dukubiseho nta gatari nadukubiseho nta mutarimba dukubiseho kuki dusanze afunguye tukahita twinjira bitworohe ahita yibuka ubuhanuzi Yesaya yari yaramuhanuye aramubwira ati kura mwana wanjye nzakujya imbere ahataringani nzaharinganyiza kandi amarembo yawe I come on. Amarembo yawe nazagira gute atira gukingurirwa amarembo mu izina rya Yesu atira gukingurirwa amarembo mu izina rya Yesu amarembo yawe yugarugwe amarembo yawe afungurwe mu izina rya Yesu nyeganyeza umuntu mwicaranye umugenga Imana irafunguye mu izina rya Yesu Imana ifunguye amarembo yawe ibyo abarozi bafunze turabifunguye ibyo abakonikoni bafunze turabifunguye ibyo nyabingi zafunze turabifunguye ibyo abantu bafunze turabifunguye kuko imbaraga z'Imana atira kugorirwa amarembo mu izina rya Yesu komera Imana mashini mu byakira Imana himba Wapay hallelujah! Come on! Hey! Tell her what starts obey and oko. Shinima obey for a girl. Njiri lagu chani manu viman. Timanu vimana. Timanu vimana. Timanu vimana. Timanu vimirindu imana. Zamura hallelujah! amuhereza abasirikare ngo baragenda baramufanya birarangira bimaze kurangira kuro afata jya kamba cy'umwami yamufanyemo are fata kubitamo kuro fata impeta kubitamo kuro fata inkweto kubitamo kuro fata ikoti kubitamo kuro fata sentire kubitamo kuro kurarangije ariyumva arangiye abatubwo nambaye imyenda y'umwami si hasigaye iki hanyuma ahita yibuka ubuhanuzi Yesaya yamuvuzeho aramubwira ati kura mwana wanjye humura nubwo bimeze bityo nzakenyuruza abami kugira ngo narangire gute wakakira gutegera mu izina rya Yesu akira gutegera mu izina rya Yesu akira gutegera mu izina rya Yesu tera haleluya Kita lobe Kwasa tuvuga ngamina Arangije Ijambo mwaririmbaga rivuga ngo izakenyuruza mwajyumvishije Irivuga ngamarembo yawe nazugarirwa mwajyumvishije Sawa turasoje rero Ijambo none reka ndikwa kubyo nabakunze reka mbaherereza ikibwiriza cyose none hete nsoreza kuraka ngaka ng'iminota 2 ngiye kubabwi uyu kuro rero bavuga uyu kura shushanya Yesu mu isezerano rya kera ariwe bita Kurius hanyuma rero uyu Yesu na kuro bafite ibintu birindwi bahuriyeho icambere bahuriyeho rero
uyu Yesu nakuro ikintu bahuriyeho ababana amazina yabo bose yatangajwe batari bavuka niyo mpamvu Yesaya 9:5 yaravuze ngo duhawe umwana w'umuhungu hari harimo imyaka hafi 400 Yesu atari yavuka ariko amuvuga muri pereza ngo duhawe n'uyu Yesaya avanga kuruwa n'imicishije amavuta muri pereza aho nga bose amazina yabo yatangajwe batari bagirute batari bavuka kabiri ni ukuvuga aba bana ari kuro ari na Yesu ingoma abami bavutseho bashatse kubica ariko ntibyashoboka Yesu yavutse ku ngoma ya Herode Herode ashaka kwica Yesu ariko biranga kubera umugambi w'Imana wari uri kuri Yesu uyu kuro yavutse ku ngoma y'umwami Estache ashaka kumwica ntibyashoboka kubera ko kuro aje ari mu mugambi w'Imana hanyuma icya gatatu bahuriyeho ni ukuvuga ari Yesu ari na kuro aba bana bose barindiwe umutekano n'abashumba ni ukuvuga uyu kuro yakuriye mu rugo rw'umushumba ni wa mucungiraga umutekano ni wa mumenyaga hanyuma uyu Yesu akimara kuvuka yavukiye mu kiraro kinga abaraye bacunga umutekano n'abashumba baririmba ngo umukiza yatuvukiye ntagire ugukoraho twe turakurinda kandi ni ukuri kwihoraho jambo Imana yakuvuzeho riracyakomeje haleluya hanyuma icyakane ari Yesu ari nakuru aba bana bose bamenyekanye bafite imyaka 12 Luka 2:42 haba ngo Yesu asigara Yerusalemu ngo abatambyi ngo batangazwa n'ubwenge bw'uyu mwana ngo ico giye Yesu yari afite imyaka 12 hanyuma uyu kuro amenyekana ibwami bwa mbere sekuru aziko yapfuye bamugejeje afite imyaka 12 ngo hanyuma ngo ise sekuru yumvisha ubwenge bw'uyu mwana atangazwa n'ubwenge bw'uyu mwana ariwe kuro ico naco bagihuriyeho ngeze kucakangaye niwe amukurikiye icagata kiravuga ngo ari Yesu ari nakuru aba bana bose biravuga ngo kugira ngo babeho hari abandi bana bapfuye mu cimbo cya Yeremiya 31:15 ngo numva induru yumvikanirira ngo rasheri ngararira ngaburu wamuhoza bitewe n'abana be babiri bari bapfuye mu gihe Herode yicaga abana bose kugira ngo yiciremo na Yesu hanyuma uyu kuro nawe kugira ngo abeho hari abandi bana bapfuye babari abagabo ndetse na wawundi wo yasanzeyo aho kugira ngo kuragire ute abeho ndagira ngo ngutangarize aho wakiriye abandi barahaguye si uko barusha uburanga si uko barusha kwisha si uko barusha gukwepa ahubwo ni umugambi w'Imana ukigushoreye haleluya icya gatandatu ari Yesu ari nakuru aba bana bose bavuka iburasirazuba bibiri ivuga ngo iki ngiyo nyenyeri bayibona iturutse iburasirazuba hanyuma uyu kuro avuka hariya mu buperesi hariya mu buperesi ni iburasirazuba bw'isi aribwo ubumedi n'ubuperesi bw'iki gihe ni muri Iraki na Iran hanyuma icya karindwi kiravuga ngo ari Yesu ari nakuru nibo bahaye abantu itsinda ry'abantu benshi cyane umudendezo uwo mudendezo ni gute ku bwa Yesu ni ukuvuga nta mugore nta mukobwa wari wemerewe kwinjira hera kuntu mwajano mu rusengero mwasigaragara ariya hanze n'abantu badafite imyaka 30 mwabasoremwe mwakagombye kuba mwasigaranye na ba mama banyu na bashiki banyu hariya hanze mwakumva Imana iri kuvuga mukahita mupfukama hariya hanze ku mapave mukavuga ngo mana y'abagabo bacu utwibuke natwe aho turi n'abana bacu hano ku mapave ariko Yesu ari ku musaraba aravuga ngo byose bigize gute birarangira ngo umwenda wari ukingirije utabukamo kabiri ababyeyi muhabwa uburenganzira bwinjira mu rusengero ku bw'amaraso ya Yesu nimumukomere mu mashyi Yesu yarakoze hanyuma uyu kuro yatanze uburenganzira gute ku mwaka we wa mbere mu mwaka wa 538 mbere ya Kristo nibwo kuro yatanze itegeko niteka abantu mwese mwaturutse i Yerusalemu hanyuma n'ibintu byose banyaze mu rusengero i Yerusalemu nimubifate mwongere mubisubirane inanga zanyu mwongere muzimanure mwongere musubire iwanyu i Yerusalemu mujye gutambira Imana ya Israheli kuko Uwiteka ari njye yari yararindiye ari njye yari yaravuzeho ashimwe Imana kuro watuvanye mu bunyage rero twebwe ni Yesu aho twajyanwaga ubunyago na Satani ariko kuro wacu ni Yesu twebwe mu isezerano rishya ariko muri icyo gihe kuro wavanye Abisiraheli mu bubata iyo hijya i Babuloni ni uyu kuro tuvuze Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen
nimuhagurutse dusenge imana ibaho umugisha imana ifite imbaraga uri imana ifite ubutware uri imana ifite ubushobozi izina ryawe rihimbazwe senga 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 shele do tai gromene fo shini go edo pide gro shele pini fo shedo kitai gini vo ene waso bene gro hari imbaraga zibohora hari imbaraga zikiza hari imbaraga zisura umugambi w'imana uracyari umugambi w'imana uracyari umugambi w'imana uracyari umugambi w'imana uracyari kwitorera uracyari kugihugu uracyari kubagabo uracyari kubakobwa uracyari kubako umugambi w'imana uracyakomeje dusenge indwara zari muri aya materaniro indwara yawe nikire iyo ndwara nikire iyo ndwara nikire iyo ndwara nikire diabete ni gusohoke mu mubiri kanseri ni gusohoke mu mubiri hepatite ni gusohoke mu mubiri mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu turagusengera uhereye umunsi n'uyu munota icyubahiro cy'Imana kize ku buzima bwawe urakoze Yesu tuguhaye icyubahiro